ubwo umugatuza Ankostin asigamye nko mu kanwa kanyombye namba vuza ikibamo oya for real iyo ni inama nje amazi yarabuze leta nidufashe amazi asigaranye ibidamu bya meya ngo ibidamu bya meya nibyo nyine bisigaranye amazi twe tudamu twacu niduto ntabwo twabika amazi iminsi itatu none abanyamakuru akababaza ngo nise ni irihe banga meya barusha ku buryo agira ibidamu binini bifite amazi menshi urumva ibidamu bibika amazi igihe kinini niri kumva akavuga ati rega meya arabifukura urumva urumva akavuga ati yose niba amazi aba yabuze amazi yabashiranye mwagiye imwe ibidamu byanyu amazi yabishiranye mwagiye mugenda mukajya kwiba amazi ku bidamu bya meya ahita mubwira ngo mva abanyamakuru ndagaze ngo meya agufatiye ku kidamu cye yahita akwica urumva ariko nshaka kwibariza abagore ninde wabeshye ko baremwe What's up my people? Mumeze gute, ndacheka kwa mumeze fresh kabisa. Mambo vipi, habari zenu kama sova, sova, bie, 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 bie. When I say yeah, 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 you say uh-uh. When I say yeah, yeah, you say what? Yes. My name is Buck T. Remember to subscribe on Afrimax TV kugira ngo ubone amakuru yacu menshi meza yizewe kandi yazajya kugeraho every time numara gukora subscribe. Nimba ufite YouTube channel yawe, fungura kuri YouTube. Handi square subscribe. Kanda kariya kaboro. Pish! Gahunda zose ziba zimeze fresh. Yeah. None se nkubeshe. Gahunda ni zose. Yes. Uyu munsi nkaba ndi kumwe na... numu comedian urabona mu Rwanda comedy ni ibintu byatangiye vuba ariko abanyarwanda bazi gukora comedy ni benshi cyane nimbo waruzi icyo kintu ngomba kukubwira uyu munsi mukanye gato straight up nje kuganira n'umuhungu witwa ari muri Arthur Nation I think akora na comedy na Arthur n'abandi benshi batandukanye uyu munsi tukaba tujye kuganira na Prince nguyu hano yeah What up, Prince? Good, man. So I'm a Korea. Ni fresh kabisa. Comedy. Comedy bimeze gute? Comedy. Cyaza abanyarwanda bagira, aravuze ngo banze mbasitse. Cyaza abanyarwanda bagira bakunda kubonja, urumva? Urumva ugahura n'umu comedian, ukamaze uri umu comedian dusetse, urukumva ngo kayivuze, ugahura n'umuhanzi, uri umuhanzi turirimbire. Freestyle. Cyaza nibaza abantu bameze gutyo ma. Niba urana Michael Tyson. Bazamubwira ngo iki? Uri umu boxer mbita nk'ingoma imwe mu maso comedy kabisa comedy meze fresh kabisa aba comedy bo mu Rwanda wemera bakora neza ni bangahe ninde nande eh ni benshi kabisa ni benshi bagera nko kuri batanu harimo Babu Michael Arthur Hervé Hervé na Joshua Divin ano nabo ngaho kanyombya nabwo ari umu comedy ukomeye Actually hari njewe comedy nkora it's stand up comedy right itandukanye rero niri abakanyombya iriya ni acting aba seburi koko n'abantu babo ngabo bakora acting njewe nibaza cyane kuri stand up comedy the difference ya acting na stand up comedy ni biratandukanye acting ni biriya byo mu ma movie mu ma theater ibintu nk'ibyo ngibyo then stand up comedy no kujya kuri stage gusa tu acting ibintu binatandukanye no mu myambarire right ubona acting bambara ibintu bisekeje bakagira gute ariko stand up comedy naho bari smart kabisa ari okay ku banyarwanda batazi stand up comedy comedy ni yindi umuntu aba yafashe microphone like Buck T kuni yafashe akajya kuri stage maze agatangira kugusetsa yafashe microphone like this ari gukora stand up interview yeah ingi ni stand up interview nimba utaruzi stand up comedy ufashe microphone gutya kuri stage apana za zindi zo ku acting whatever no ugasetsa abantu ariko iyo utasetse muri comedy biba bitaryoshye so nje ndashaka ikintu kimwe vuba impamvu abantu badaseka buriya ntabwo bivuze yuko twakomediye tudafite impano ahubwo ibibazo byabo biba birenze impano yacu nje umukomedi utansetsa na uyo nguyo ntabwo ari umukomedi ubuze ndashaka guseka gato guseka urumva reka mere kuri blog ejo nateguye ijyanye n'abahanzi nka Senderi naje gusangura mu tipe niyo muntu utazi umujyi wa Kigali ariko irwe yemera ngo azi umujyi wa Kigali ubamo afite indirimbo aririmba actually mvuga ngo ngusohokane tujyane nanuganya tujyane Marriott tumanuke gato twicare convention ndavuga buretse gato yivuye Marriott wicara se hashika Senderi wanyuzeyo nagare wenyine abahanzi bose abahanzi banacanga n'abakobwa right
Twitter wicara se hashika umanuka Mario Twitter wicara se hashika urumva niko hari na rete cyo koza yabari habwira umukobwa urumva abahanzi bacanga n'abakobwa kubera yuko umukobwa umuhanzi araza akamuririmbere akamubesha ngo kabavukanje umukobwa akajyaho ngo kabavukanje kabavu naka benzi umuntu akwita ka benzi kagurubekanye cyangwa ngo umuhanzi akaba naraje abwiririmbye umukobwa ngo tiro ryinka yitwa tiro ryinka itiro mu kirundi ni ibitotsi umuntu akwita ibitotsi byinka nawe ukishiba kimwe n'abandi baba Christopher baze babeshya abantu ngo nzagutuza mu ijuru rito nkutuze mu ijuru rito wowe uremye bakubwiye ko ijuru rigira academy ijuru tuzi ni rinini wowe uzana ijuru anda yeti nanga ni kimwe n'abanyarwanda abanyarwanda buriya namaje gusanga abazungu bagira urukundo buriya kurusha abanyarwanda cyane abanyarwanda nta rukundo ni inyuro gusa uzareba iyo umuntu abyaye biragaragara byatari uko abazungu barabyara umwongereza akamubwira congratulations urabizi umufaransa akamubwira felicitations abanyarwanda ni inyuro gusa urabyara akamubwira ngo subireho nta mawa ujya kubwira umuntu ngo asubireho nta mawa yo kubwira ko yatoye umwana mu ishyamba abanyarwanda bagira inyuro kabisa uzarebe niyo gusa ikintu kimwe nkunda abanyarwanda ari ibintu twemera ko dupfa White people pretend like they never die. White guys never die. They pass away. Mu kinyarwanda ugize pass away ni ukunyura hirya. Urumva ntabwo bapfa. Ariko birumvikana ku bazungu, right? Birumvikana. Kubera yuko bo baravuga iyo umuntu apfuye amina passing away. Baravuga ngo RIP. Urabizi? Rest in peace. Mu kinyarwanda bivuze ngo ruhuka mu mahoro. Which means nagapfuye agiye kuruhuka. In case azumva umunaniro ushize, he can even come back. Ariko umunyarwanda kugira kwereka ko nta rukundo yari agufite iyo kibaho kandi ugiye. Arakubwira ngo ugire urukundo ridashira. Kubera iki ridashira kwera? kugiye kumvisha ukuntu umugore akomeye umugore yaremwe mu igufwa kugiye kumva ukuntu akomeye yaremwe mu rubavu niyo mpamvu abagore benshi bakomeye rero bava irubavu ako nibaza urumva abagore bakomeye ntabwo bava ibugesera kandi wumva ari urubavu n'urubavu abagore b'ibugesera ikibazo bagira n'amazi mbonaga ari amazi abantu bose b'ibugesera amazi bavoma bakiti kukiri dati ngo ngwiki ave max ngo bava hehe oya ni abantu b'ibugenaga ari abagore gusa abantu bose b'ibugesera agira ikibazo cy'amazi ibura ry'amazi ikibazo cy'amazi kubura kw'amazi ano bavoma bakiti uri dati kabisa urumva zo noneho rero yo kubera izuba ribayo cyane ribayo ryinshi amazi agera aho ngaho akabura so bashatse sisiteme rero bakora y'amazi yabuze bashinga ibintu mu butaka bacukuramo ibintu by'ibyobo mu butaka bakabikamo y'amazi babyita ibidame ariko iyo amazi none iyo izuba rivuye ari ryinshi y'amazi agashiramo basigara basaba inkunga leta ariko uburyo babisaba ushobora kugira ngo uri bakiti nako uri dati minded urikumva ngo what Man, I free Max. This man, man, I'm going to chase him away, man. No, oh, yeah. Not that in mind, man. Iyo bakivuzeho wowe ushobora kugira ngo bataye umucomani kandi biterwa n'umutwa wawe ubyumva uko niko baba babivuga ngo ye amazi yarabuze leta ntidufashe amazi asigaranye ibidamu bya meya ngo ibidamu bya meya nibyo nyine bisigaranye amazi twe tudamu twacu niduto ntabwo twabika amazi iminsi itatu none abanyamakuru akababaza ngo se ni irihe banga meya barusha ku buryo agira ibidamu binini bifite amazi menshi urumva ibidamu bibika amazi igihe kinini urikumva akavuga ati rega meya arabifukura urumva urumva akavuga ati yose niba amazi aba yabuze amazi yabashiranye mwagiye mwe bidamu byanyu amazi yabishiranye mwagiye mugenda mukajya kwiba amazi ku bidamu bya meya ahita mubwira ngo mva abanyamakuru ndagaze ngo meya agufatiye ku kidamu cye yahita akwica urumva ariko nshaka kwibariza abagore ninde wabeshye ko baremwe mu mbavu kweri nabo barabyemera ubu abagore bemera ko baremwe mu mbavu nk'umugabo watandukanye n'abagore batatu izo ni imbavu zingahe si imbavu eshatu urugero nka Uncle Austin numvise ngo yanditse igitabo ngo yashatse umugore wa mbere ufite imyaka 18 bakiti ku myaka 18 njye nari nemerewe kunywa inzoga umutipe yari yemerewe kuvamo imbavu
Ngogo urumva Imana yamukuye muri rwa mbere mu mugore baratandukana. Ikura muri rwa kabiri mu mugore baratandukana. Ikura muri rwa gatatu mu mugore baratandukana. Yavuguye mu dage sasa. Hari cyaza atandukana n'umugore ndi busy. Itikuramo imbavu ebyiri cyarimo. Itikure irema umwe wa izaje nick. Urumva ndi mushyira muri stock. Ubugira ngo sinza zamagara Imana. Mana urabizi wa mugore twatandukanye. Nari mbizi ngo ari ndi muri stock. Urumva ubu ngo mugatuza Austin. Asigame nko mu kanwa kanyombye. Nambavuze ikibamo. Oh, for real, you need man. Man, stop that, man. Please stop that, man. Oh yeah. Inagwa undi munota umwe man. Kuko imbavu zawe. Nzaba gutanga nje inama ibyiri. Inama ya kabiri sasa. Ya mbere nibagakubita abagore ya kabiri sasa. But being serious on a serious note kabisa. Nago nkunda kumva makuru ngo umugabo yafashe umugore ku ngufu. Nago bisoundinganiza sibyo. Biba ari bibi cyane nibagaje yafata abagore ku ngufu sibyo. Ariko ikindi kintu nshaka gusaba abagore nabo nimudufate ku ngufu. Batubare badufate ku ngufu ngenda bishaka. Nge nabuze umugore amfata ku ngufu. Ku ngufu. Ko urumva ikintu bisekeje. Agufate ku ngufu hanje naza mfata. Kuko ngereka reka nkubwire reka. Reka nkubwire mama. Ngiye urumutse umfashe ku ngufu nta kintu cyane cyoyera ngacyo. Nejo bundi na umunsi kuri cyo neta nkuhamagara. Allo. Niririane tuma kuvugana eh. Sasa nge nitwa Prince. Prince we. Prince on dufate ku ngufu mu migina. Eh agitse mbwira yo sha sorry no kuri nina sinze no ndega kuri police nange sinyanga tavuga oya ndugira ikibazo ndago ngiye kuraga kuri police nashaka kubaza ahubwo suri mu rugo ngaruka nyoro mfate ku ngufu prince man that is enough man this is Afrimax TV man I'm so I don't know man okay Afrimax TV remember to subscribe njenza mushaka next time but enough is enough kuko na setse mpaka ayaya Amazi cyangwa ikidamu cy'amea mani Okay remember to subscribe hari bindi byinshi cyane birimo kuza muri Afrimax TV online all right bye bye that is it.